Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaha umugisha abarinde, Uhoraho abaha umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abaha umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhoraho. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire kuko mutazi ibyo murimo. Bana b'Uhoraho, nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima, ndabifuriza abemera umunsi mukuru wa Noheli, Noheli nziza. Abatawemera namwe ndabifuriza wikendi nziza. Abayisilamu ndabifuriza ijuma nziza. Abadive ndabifuriza uwa nyuma mwiza. Tugeze mu mpera z'umwaka wa 2021. Ni umwaka tuzaba twarabonyemo byinshi by'impinduka. Ni umwaka utazibagirana mu mateka yacu, haba twebwe tukiri hano ku isi, haba n'abagiye muri uyu mwaka bawujyanyeho ishusho runaka. Umwaka ubwawo ntabwo wari mubi, ahubwo ibikorwa by'umubi muri uwo mwaka nibyo byatumye ugira uko ugaragara. Mu buryo bwo kubara umwaka turimo, mu buryo bwo mu mwuka, uyu mwaka n'umwaka wa gatanu. 2020 wari umwaka wa kane, naho uyu nguyu turimo n'umwaka wa gatanu. Ni ukuvuga no gufata imibare igize 2021 ukayiteranya ibyara gatanu. Ariko iyo ushaka kureba ibikorwa birimo biba mu mwuka, ufata itariki zibyara umubare w'igiteranyo cy'uwo mwaka. Ni ukuvuga uyu mwaka ni 2021, ni umwaka ntabwo tujya mu kinyagihumbi, turajya mu binyacumi. 2021 uyiteranyije ni gatatu, hanyuma ukwezi wateranya kukavamo gatatu nanone ni 1 na 2, hanyuma kandi nanone itariki wateranya ikavamo gatatu ni 2 na 1, ndetse na 1 na 2. Nuko nguko no ku itariki 12 z'ukwa 12 2021, imbaraga zitsinda umwijima zari zimanutse zakwirakwiye mu isanzure, zirukana ibisigazwa by'abantu naki, zitsinda mu buryo bw'umwuka. Ubwo hari tariki 12 z'ukwa 12 kunguko turimo nyine 2021 mu mwaka, hanyuma imbaraga z'umwijima ziza kugira conscience zo gutsindwa kwako mu masaha sita y'ijoro yavaga 2021 tariki 20 5:58 z'ijoro, mbishyira saa sita byashyiraga tariki 21 ku itariki 20.
iyo tariki 20 yarihuye n'ikinyagihumbi iyo myuka yashakaga gutsinda ariko byimukira muri 21 mu minota ibiri gusa kuva saa 5:58 kugera isaa 6 gutsindwa kwazo kuragaragara buriya lonwayo cyangwa se ikibuto cyangwa se umutima w'ukigize ikintu umenye ikintu kurusha igishishwa cy'inyuma twabonye ikibuto cy'avoka ukuntu kigira akamaro ariko iyo ureba avoka ari igite gihagaze ukareba amababi yacyo ukareba urubuto ukareba ukuntu rutinda kwera rukazera ukarutara rukazashya ukareba igishishwa ukabikuraho ukarya urubuto ugafata ikibuto ukakijugunya ariko hari avoka ntabwo ubuzi ko avoka yo icyo kibuto cyari kizi igihe kizahira n'ibiki byose ariko yavuka wariye ntago yari izi igihe izahira yabihabwaga n'igihe nuko nguko imbaraga z'umwijima zatsinzwe hanyuma mu mutima w'ikibi imbere ku mubi bamenyeye igihe batsinzwe ariko abana b'umubi baba bafashe kuri icyo kibi nabogeze ikibi ntibamenye gutsindwa bityo bagaba amashami bashaka kugira ngo bibwira ko batsinze kuko hari imigambi iri hasi cyane babonaga iri gushyirwa mu bikorwa hari byo ibingibi by'inkingo n'izindi manipulation ziri hirya no hino bagenda bakora n'ubugome bwinshi babikoramo rero izo tentacule cyangwa se ibyo bintu bimeze nk'amaboko ameze nk'imigozi akurubana niyo ashaka gukurubana n'abana buhoraho kugira ngo bagwane muri rwa rwobo ni ukuvuga ngo ibya nyuma bica amazuru ubu rero ni ibya nyuma birimo bica amazuru izi imbaraga z'umwijima zirashaka ko zikurubana ngo zimujyane kuko zirumva hari icyabaye abo n'abana b'umwijima barimo barumva ko hari imbaraga zindi zidasanzwe zifitwe n'abantu bakeya utapfa kumenya kandi ko abo bantu bafite imbaraga ziri hejuru cyane ariko ntibazi uburyo barwana ntibazi n'uburyo bazabatsinda niyo mpamvu mubona bashyiraho amategeko bakarikurikiza ibindi mu gitondo akabahindura ibindi nimugoroba gutyo uko abona bigenda bishyirwa mu bikorwa n'abogeza donko babishyira abandi bandi bogeza n'abandi bari kumwe nawe se n'abandi se badasobanukiwe gutyo akibwira ko ari ko gutsinda ariko hari abandi babirebera hariya bagira n'uko babigendamo hanyuma igihe cyo gutsinda bagatsinda iteka ibanga umwana w'umubi ategeze amenya ko umwana w'uhoraho nuko ikibi cyose umwana w'umubi akorera umwana w'uhoraho gisunikira uwo mwana w'uhoraho kuri se kandi aho ntabwo ashobora gutsindwa kigaragara nuko umubi yabanje gukoresha imbaraga z'ibishimisha umubiri n'ibishuko by'isi ariko igihe kikagera umwana w'uhoraho akabyiye akakigendera umwana w'umubi rero yasanze bidahagije noneho azana icyo yita ko ari ukukureberera no kukugirira neza arabikumenyereza birangira abihinduye itegeko ubundi ni ibintu impensable ni ibintu umuntu adashobora kwibaza ni ibintu umutekereza ukuntu umuntu akubwira ko ashaka kukurinda ikintu utari wabona kandi ko akikurinda ku itegeko ngizo imbaraga z'umwijima uko abo bayoboye isi babikora bakumenyereza ikintu gahoro gahoro ukazicura cyabaye itegeko ibihugu byose birimo birabamo imyigaragambyo birabamo ibiki abana b'uhoraho bakangutse barimo bararwana bafite uko bari kurwana ariko icyo nshaka kuvuga ni iki naturiye imbere y'uhoraho n'imbere y'isanzure ko nta mwana w'umubi uzatsinda umwana w'uhoraho uwimenye akamenya na se icyakora umwana w'uhoraho utarimenye akagendera mu kigare ubu ngubu bazamukurubana
ubugingo bwe babufateho ingwate ibinyagihumbi le millénaire bazamara ubugingo bwe azabibabariramo cyane mu buryo ntavuga. Umwana w'Uhoraho uzi ubwenge yahindukira akamenya uwo ari we, akamenya se, bityo akamenya umugambi wa se kuri we, akamenya icyamuzanye hano ku isi, akamenya n'isi arimo icyari cyo, akiyaka ibi bishuko by'amafuti bidafite shinge na rugero n'ubugome bwabyo. Ndagira ngo babwire bana b'Uhoraho, uyu munsi muracyafite ubwinyagamburiro kuko mukibazwa ibyangombwa byo kwikingiza byanditse. Hari igihe bizaza bisabwa mu maraso, muri ADN. Utabifite gutyo nawe icyo gihe azicwa cyangwa afungwe. Donc agiye kubaho kubahindura abacakara gahoro gahoro. Uko nabibabwiye ejo bigeze mu cyiciro cya gatatu n'ibyiciro icumi. Uzarindira bikagera mu byiciro icumi akicaye aho yicaye. Kakuba deko. Kakubayeho. Kakubayeho. Uzasanga ubarimo hagati. Uzabasha kujya iwanyu ngo hagire abo usanga mwakagombye kubana. Uzasanga bamwe baratotejwe baragiye, bamwe barahunze, abantu bagiye guhunga. Ndabibabwira mugiye kubibona. Abantu bagiye kuzahunga bajye mu bihugu runaka kuko ibyo bihugu ari byo umuntu ashobora gusangamo umutuzo, aho batakwaka ibyangombwa runaka. Abandi bazahungira ku misozi, abandi bajye mu mashyamba. Igihe bazikoranya, ndavuga abana b'umubi, bazikoranya babona ko bagiye kurimbura wa mwana w'Uhoraho, nibwo bazatungurwa. Kandi kizabatungura kizabaturuka mu bwabo. Iyo ngiyo ni ya ntambara bajya bavuga ya Gogi na Magogi. Ya he? Gogi na Magogi nubwo bazarwana. Aha ngaha rero mu buryo bw'umwuka bifite icyo bivuga. Abana b'Uhoraho, ibi byiciro birindwi bisigaye umwana mubi agiye gushyira mu bikorwa gahoro gahoro, bishyira mu bikorwa mukiraho. Muzibuke ko hari uwabivuze, mbivugiye imbere y'Uhoraho n'imbere yanyu. Muzibuke ko hari uwabivuze. Nimwiyake iyo si, nimwiyake ibyo bintu murimo mubaririza amakuru. Mubaririze, mubaririze, musohoke, nimusohoke muri Babuloni, nimusohoke, nimusohoke, nimusohoke bavandimwe, nimusohoke, nimusohoke, nimusohoke kandi nimusohoke, nimurangiza musohoke muri Babuloni. Byanjye ndabishoje. Ndabiharuye. Bazandamutsa. Ibyanjye ndabirangije. Byumvaga ko bazandamutsa n'iki si ikindi mutagira ubwoba. Ndavuga yuko abo turi mu murari umwe n'umujyo umwe bazibuka ko ibyanjye nabirangije muri kino kinyejana. Bazandamutsa bati wahaciye neza. Abo ni abana bo mu rugo. Uyu munsi tugiye kureba uburyo hariho abantu benshi bafite impano zitandukanye, ntibamenye yuko bafite Magie branche muri bo. Ngiye kuvuga ibintu 45 cyangwa 46, hanyuma uraza kugira aho wisanga ukamenya n'ubwoko bwa Magie bukurimo. Ikindi navuga, abantu benshi kuba badakora Magie si uko batari aba magisiye, ahubwo ni uko batari bimenye. Ubwoko bwa mbere bw'aba magisiye nabo bita les sorciers de lune cyangwa se les magiciens de lune. Aha ngaha ndagira ngo mbabwire yuko iri jambo les sorciers et les magiciens
etimoloji ikoma ntago bivuga ikintu kimwe ariko muri maji operation izi amagambo abiri ajya kwambara ikintu kimwe urugero muri maji nta buryarya burimo bakubwira yuko kugira ngo ubashe kuvura ibyo umurozi yakoze ugomba kubanza kwiga kuroga n'est-ce pas no kuvuga ngo n'umuganga abanza kwiga ibibi bitera umubiri w'umuntu akiga n'uburyo umuntu ashobora kwicwa par inoculation cyangwa se ibiki akabyo uko yamuvura ntabwo wakwiga kuvura utamenye ntabwo wakwiga kumenya gukiza utize kwica umusirikare amenya kukurinda yari umusirikare mwiza amenya kukurinda yabanje kwiga kwica ariko ntahite yica uwo arinda ahubwo akamurwanirira rero muri maji bakubwira ko pour guérir il faut connaître comment empoisonner kugira ngo bashe gukiza ugomba kumenya uko ushobora kuroga bityo noneho uwo bazakunura bazakuzanira yarozwe uzamenya uko wamuvura hari abasorisiye rero cyangwa se abamagicien de lune ni abakora maji yabo ku gihe cy'imboneko z'ukwezi ukwezi nizo mbaraga zabo bakora maji bagendeye ku mboneko z'ukwezi abangaba rero de magicien de lune ntabwo ari za rune za zindi zihanye gute twize tukazihagarika oya ahubwo ni lune y'ukwezi aba magicien maji yabo bayikora ninjoro cyo ni kimwe kandi ukwezi niko bakoramo imbaraga zabo aba kabiri ni sorcier cosmique abangaba nabakoresha astrologie cyane bakabasha kumenya byinshi abangaba banagendera no kuri le 13e signe du zodiac hari signe ya zodiac ya 13 ababo baranayikurikiza bikaborohera mu muri maji yabo no mu buhanuzi bwabo hari abo bita aba magicien étoile abangaba nabafite ibyo bakora muri maji ariko bakoresheje inyenyeri ahangaha abangaba bafite uburyo baba bafite urukundo n'imibandire n'inyenyeri ku buryo bafite uko bakorana nazo n'imbaraga z'inyenyeri noneho yamara gukora ibyo akora agasaba ikimenyetso ikimenyetso kikaba yanyenyeri mujya mubona igwa bita kibona umwe akavuga ati niba nshubijwe ndashaka kubona inyenyeri ya kibona umwe ikamanuka ufite kibona umwe bazi ko ari ibuye bazi ko ari iki cyangwa se bazi ko ari kameteorite kagwa cyangwa se kundi babizi scientifiquement ariko ni umwuka niyo mpamvu bavuga ngo ibonye kibona umwe ngo nubona une étoile filante ngo ngo usaba ikintu uragihabwa hari impamvu faire un vœu quand on voit une étoile filante hari aba magicien de rêve abangaba nabazi gusobanura inzozi nabazi gukora ritueli bagaprovoka inzozi muri buziba hanurira ushaka kujya kumubaza ikintu akakubwira ati genda uzagaruka igihe kiniki agakora ritueli inzozi akaza kuzihabwa zirimo ibikwerekeyeho bitihise wenda nkambaho urugero abantu bamwe njya mvura nkamubwire nti iri joro uraza kurota umuntu wakuroze cyangwa wakuroze cyangwa nkamubwire nti uraza kujya ni kuvuga ngo hari ritueli ikorera umuntu iyo ritueli ikamukora ibintu runaka hamukamubwira ibindi aza gukora ageze mu rugo yaza kubikora akaza kurota umuntu wamuroze uwo ari we akenshi ashobora gusanga ari umuntu wa kera baherukana mu mashuri ariko akaza kubona ahantu yamurogeye kandi akibuka abantu ko hari ikintu cyahabereye ashobora kubona ari umuntu bakorana ashobora kuba ari umuntu bagira gute
ni ibintu byinshi cyane, cyangwa se umuntu babana mu giturage ahantu akabona utuntu yigeze kumubona ko ariko ntasobanukirwa utwo ari two, yabona aho yabikoreye yajyayo yataburura agasanga bya bintu. Iyo rero cete magicien de rêve afite uburyo uyu mu magicien aba akorana n'inzozi, agasobanura inzozi, akabasha guprovoka rêve premonitoire, guprovoka inzozi zimuhanurira ibigiye kuba. Nicyo bita rêve prophétique, n'inzozi z'ubuhanuzi bw'igihe kirekire kimbitse. Hakabaho rero umu magicien bita eclectique. Uyu nguyu ni umu magicien uba afite imbaraga mu kintu cyakwita ikintu twakwita ubuhanuzi ahabwa akoresheje kureba imyitwarire iba hagati y'ukwezi n'izuba mu bwira kabiri kwabyo n'ibindi byinshi. Ahangaha buri termini twagiye tuvuga n'izo turi buvuge nzagenda mbabwira buri wese uko akora. Hakabaho umu magicien enseignant, uyu ni umu magicien wigisha. Uyu nguyu usanga afite ibitabo byinshi cyane, usanga afite ubwenge nk'ubw'imyaka nk'ibihumbi bitatu cyangwa bine, ukagira ngo amaze iyo myaka. Uyu aba yarahawe connaissance zitagira uko zingana, aba azi ibintu byinshi udashobora gutekereza, hari n'ibindi byinshi aba yibitsemo wamubaza akantu gato kakagusobanurira wazareba mu bitabo runaka ugasanga uko abikubwiye niko biri kandi ibyo bitabo atarabisomye. Donc aho ngaho uyu nguyu aba afite icyo bita les acquis, aba afite ibintu yize mu buzima bwabanje kera yagiye anyuramo abyiga akaza kubitanga iki gihe cyangwa ikindi gihe. Noneho mwahura ugasanga afite ubumenyi bwinshi cyane kandi wenda atarengeje n'imyaka 30 cyangwa 40, hanyuma ariko kibazo ukuntu yize ibyo bintu byose. Ndetse wabaza nabo bavukana bakakubwira ati biyaho yabyigiye ntabwo tubazi, tuzi ko yakoraga ibi bintu ariko biriya ntabwo tuzi aho bivana. Ubu ngubu aba afite icyo bita les acquis, ibintu yagezeho mu buzima bwahise. Uyu rero aba yigisha akagira abantu inama akagira gute. Hakaba abo bita les magiciens empathes, abangaba ni ababasha kumva ibiri mu bantu, abantu b'abanyamahoro, ni abantu bazi kumva imbaraga ziri mu bandi bantu bari aho ngaho, bakamenya ufite imbaraga mbi, ufite imbaraga nziza. Ni abantu b'abanyamahoro bahunga ibintu by'intambara, ni abantu bakoresha imbaraga z'abandi bantu bakabasha kubayobora no kubaturisha. Aba b'amagicien empathes ni ukuvuga n'abantu bumva cyane, murahagarana akahita kumva wese uko umeze. Hari aba magicien energetique bakoresha imbaraga bazi kumanipira energy. Hari aba magicien mental, abangaba na baje kumanipira ibitekerezo by'abantu. Hari aba magicien de la medicine, donc bazi kuvura cyane kandi bazi kuvura ahangaha, bazi kuvurisha ibimera bike gutyo. Hari aba magicien ancestral, donc abana bakoresha les forces des ancêtres, zingizi ziriho. Abangaba baba bafite ukuntu bagiye biga maji biva kwa sekuru, abafite na za grimoire, ibitabo byo bya kera byo kwa basekuru birimo amabanga runaka. Aba bafite imbaraga cyane, aba ni bamwe mu ba mbere babasha kwirukana abazimu n'imyuka mibi bakayifata burundu bakayinyweza. N'abandi barabishobora ariko abakora abangaba biraborohera cyane. Hari abo bita les magicien racine, abangaba n'abantu baba akenshi bonyine batabana n'abandi bantu,
akagenda kibera mu ishyamba hariya, urwaye akagenda akamusangayo, ukabona ntaba muri sosiyete, ukabona afite ahantu yibera, iwe wahagera ugasanga ni ahantu hatuje hakira abantu, igihe uhari ukumva ntiwahava, ariko ukabona ni wa muntu udakunda kubana n'abantu, yibera hariya afite utwo yihingiye, ni umuntu uba wenyine ukuntu. Hari aba magicien angelique, aba n'abakoresha imbaraga z'abamarayika mu kubiyambaza. Hari aba magicien shamanique, aba n'abakoresha shamanisme, twarababonye. Hari aba magicien druidique, bakoresha imiti n'imbaraga z'imyuka iba mu biti. Hari aba magicien de religion, aba n'ababa mu madini ariko ugasanga bafite n'ibindi bitangaza bakora, mwagiye mubabona no muri gatolika nk'abahu baride mwabonye burya bari aba magicien de religion. N'abandi hari aba magicien de fait, abangaba n'abakoresha imyuka bita le fait. Hari le magicien des elfes, bakoresha elfe. Hari aba magicien des augures, bakoresha bareba ibintu, mu kuvuga ngo inyoni irahita akamenya ikivuze, ishami riragwa akamenya icyo rivuze, inyoni ebyiri zirarwana akamenya icyo zivuze, abona inkweto uko wazigize akamenya ikigiye kuba, arasohoka idirishya ryakwifunga uko akamenya ikiriho ku isi cyose kuri we ni ikimenyetso kiravuga, isanzure rivugana nawe mu bintu ibyo ari byo byose. Hari le magicien des arts, abangaba n'abakoresha ubugeni, ugasanga azi nko gushushanya, akakureba akagushushanya, muri kwa kugushushanya iyo foto wagiye ubona ugatuza mu buryo utazi. Abangaba nibo bari barahawe impano yo gushushanya no kugira gute imyuka mibi ibateye batangira guhimbira ibishushanyo bisengwa n'ibice byose, ntabwo ariko ari bose babikoze. Hari n'aba magicien littéraire, bakoresha za ibisigo, akakubwira nk'igisigo ukagisubiramo ugisoramo gakira, kandi icyo gisigo utari uzi uko kirimo ibintu, ni ukuvuga ngo ni amagambo aba akagiye arimo umuti. Hari aba magicien abangaba ni aba magicien babanza kuvugirizwa nk'ingoma, bakabyina bakaza kugera ahantu bamera nk'abatwawe bagatangira guhanura. Abangaba ni nabo usangamo abakora biriya bya vodu, abajya muri etat de trance, abajya mu kintu cyo gutwarwa guhanura, ngo baba babanje kubavugiriza ingoma ibinyuguri ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ahangaha ubu ngubu bakoresha n'iyi miziki igezweho. Hariho le magicien artisan, donc bashinzwe kugira ibyo bubaka muri sosiyete. Hariho aba magicien de la musique, bakoresha indirimbo, ahangaha mubona izi ndirimbo tujya twumva zifungura ijisho rya gatatu, uburyo baba barazikoze zikarifungura koko. Nk'iriya ndirimbo nigeze gutanga ku rubuga rwa Telegram, ifungura ijisho rya gatatu, ibyo yakoze ababizi barabyibuka. Hari magicien de cuisine, donc baba bazi uburyo bateka bagashya mu twa potion magique, ibiki byose akagutekera ibiryo ukumva ni ibyo bisanzwe, ukarya ukijuta akagukora ka potion aho ngaho, kakanywa akagukora ka infusion ka tisane ibiki, donc bazi ikintu kitwa guteka ariko ibiryo bivura, nabo ni abahanga ndabemera cyane kimwe n'abandi. Ariko hari aba magicien de couleur, ushobora kukureba bakavuga ati uyu muntu arwaye ibi n'ibi niba ariko ibara rinini aryiye aryambara akariryamamo akagera gute yakira, kuko ryakurukana imyuka imuriho imeze gutya na gutya. Ahangaha hari ubwoko bw'amagini yazirana n'amabara runaka, uwo muntu ashobora kukubwira ati genda ujye wambara ibara ry'umweru buri gihe mu myenda yawe, ntabwo bizongera kugufata. Nuryama cyo uryama wambaye umwenda w'umweru urimo utubara tubara tw'indabo z'umuhondo, igine ntirigaruke, ni ibintu nk'ibyo ngibyo bazi gukoresha amabara. Hari aba magicien de nature,
abangaba bazi gukoresha ibidukikije mu buryo bukomeye cyane ku buryo nazayirema bazi kuzikoresha ni ba bantu baba batarigeze ntiyakwica urutozi ntiyakwica iki kitamuteye ntashobora kwica ikintu ko yibondeye cyereka kimuteye hari abamagicien d'oracle aho hari mazamu bya jambo oracle donc bagira ijambo avuga ijambo rigasohoreraho uwo mwanya mu gihe yakubwiye hari aba magicien océan aba nabakorana n'inyanja bakunda na za sirene banavugana nazo abangaba naba magicien bafite ukuntu iyo ifi ivuze abyumvira mu musokoro kuko iyo ifi iravuga akamenya ikivuze akamenya n'umuryango ivuga ifungura hasi mu mazi buriya isi yo mu mazi bavandimwe ibintu biriyo umuntu abivuze mwamutera amacumu mukamurasa n'inyambi mukabikubita ibintu by'inkota mukamunyuzamo imitego mukarambika hariya ariko igihe kizabizana nkuko nabibabwiye akagezi kiriya ibikayonza kitwa kazabazana ntabwo koroshye igihe rero kirimo kazabazana aba bantu bakoresha imbaraga zimiraba y'umunyanja bakoresha imbaraga z'umunyanja bakoresha amazi n'abantu bakora za plonge sous-marine bakamanuka mu mazi hasi bakajya koga ndavuga koga bisanzwe ariko n'abantu bazi uburyo bakorana n'imbaraga zo mu mazi na za elements zo mu mazi inakona za les elementos zo mu mazi les sirènes les sylphes les sylphides plutôt les sirènes les nereides et les sirènes aba lesirife nabo mu myuka hanyuma hakaba le mu magicien de rivière abangaba nabakoresha imigezi aba bazi uburyo amazi mu migezi bayavurisha uburyo bakubyanayo bakajya kukuhagirirayo ibuye uhagararaho abangaba bazi ibintu byinshi cyane bijyanye n'imigezi hariho imiti iba mu mazi imiti bavurisha iba mu mazi ni ikimera kiba kiri mu mazi akajya ku mazi akitegereza akamenya aho kiri akabona akagira ikimenyetso kimubwira ko ariho kiri agashora ukuboko mu mazi ukabona kuri akatsi akajya kukavurisha akatsi kamwe akaba yakavuza abantu 200 nuko hari imbaraga ziri hano mu isanzure tutabona twahawe gukoresha baraza baratuvangira baduha iby'uburozi twaribyo dukurikira ngo ni ubwenge ariko ibyo biteka yaduhaye ari byo bizima tubitera umugongo hari le magicien de Ribe cyangwa Ibene nibo bakorera mu miji baba mu miji bajyana n'igihe hari le magicien du soleil bakoresha imbaraga z'izuba hari le magicien du tonnerre abangaba bazi gukoresha imbaraga z'inkuba iyo umurabyo kubise yamye ibyo ari byo abangaba bagira imbaraga nyinshi cyane y'umuhemukiye bikomeye agukubitisha nk'uwo murabizi bagira bazikubitisha abantu hari le magicien de temps abangaba ni aba magicien baba barakiriho n'igihe akenshi abangaba ni aba magicien mushobora guhura ukabona n'umuntu usanzwe hashira iminsi itanu akakubwira ati hano hagiye gusenyuka agahita yigendera ukahatinda bakagusenyeraho inzu we ayoborwa igihe isanzure rishatse ko akora ntabwo ari umuntu ukora en permanence nk'uko twe tubikora we ni ukuvuga ngo aba ari aho ngaho ari kumwe n'abandi bantu igihe kimwe akavuga ibintu bigasohora igihe kimwe akavuga kiriya kintu kiragukiza akora igihe runaka ubundi agatuza ntumenye uwo ari we kongera akaza kurishwa ikindi gihe gutyo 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 aba ngaba bazi no kuragurisha ibihe aha ngaha mvuze kuragurisha kubera yuko babaza ibihe aho bigeze ibyo ni nka ya ndirimbo ngo murinzi we menyesha igihe hari icyo bivuga ya ndirimbo batageze buriya irimo byinshi hari le magicien de cristal cyangwa de cristo aba ni abamagicien bakoresha ya mabuye dukoresha muri lithotherapie hari le magicien de voyage abana bahora mu ngendo ari abaperera bava mu bihugu bajya mu bindi biga ibiri hariya bakajya mu kindi bakiga gutyo bakazagira igihe batuza noneho bagatanga bwa bumenyi hari le magicien
ashantere cyangwa ashanteresi. Abangaba ni abazi gukora ibitangaza bakoresheje imbaraga z'ibidukikije nature. Hari le magicien sexuel, ni ukuvuga abakora na icyo bita magia sexualis, bazi gukoresha imbaraga ziva mu mibonano. Twigeze kubibona uburyo abo abantu bashobora kubyara umwana baragennye uwo mwana uko babifuza agomba kuba ameze, umugabo n'umugore. Ni uko nguko abana benshi bagiye bakora ibitangaza hano ku isi bagiye bavuka. Niba ari umugore akora iyi maji, akoresha imbaraga z'umugabo we muri cya gihe cy'imibonano yabo, kandi akabisabira uburenganzira umugabo. Yaba ari umugabo akabisabira uburenganzira umugore. Ni ukuvuga ngo muri cya gihe cy'uburyohe bw'imibonano, hari za shakra ziba zifunguye, wa muntu noneho agahita akora ritore runaka muri cya gihe cy'ibyishimo bikomeye, iyo ritore rigafata. Kuko hariya hamwe imbaraga nyinshi cyane. Hari icyo bita des magiciens du cérémonie cyangwa cérémonie. Abangaba ni abakora ibintu by'imihango runaka ikomeye ya maji. Aba ni abantu bazi amategeko ya maji kuva kera cyane, uko agenda akurikirana. Ahangaha niho habamo imihango ikomeye, niyo kwiha Satani no kugera gute, ariko niyo gukura umuntu kwa Satani, kumukura muri ba astral, nibo babikora. Ababikora n'ababikora mu buryo bwa magie branche, abajyanayo abantu bakajya kubatabayo n'abakora magie noire, ariko ceremoniel y'imihango. Hari abajya bambwira ngo ibi ngibi dukora n'imihango. No, ritore ntabwo ari umuhango, ni umuteguro mu bitandukanye. Hari des magiciens solitaires, abangaba ni abakora amaji bari bonyine bativanga n'abandi bantu. Umuntu aba bagira imbaraga cyane, bakoresha imbaraga za meditation n'ibindi. Muba muri kumwe ntabwo ujya umenya igihe ibintu bye bibera. Niba muntu nyamwigenda udashaka ko ibintu byinjiramo, ubona gukorera ibyawe ukagenda, ariko ntabwo umenya ngo ni iki. Ntiyivanga muri sosiyete, ntajya kwerekana ku mateleviziyo, ntajya kugira gute, akora ibye inzira ye akayicamo neza akigendera. Hari les magiciens de bougie, aba ni abakoresha za buji cyane, ku buryo kuri bo buji ari imyuka mizima nk'uko ubona umuntu mugenzi wawe. Hari aba magiciens du feu, aba ni amanipira umuriro. Uyu nguyu niyo ucanye umwambi ahita areba uko wakukabana natwawe. Iyo mucanye imbabura cyangwa se mucanye muziko harimo inkwi, areba muziko agahita atwarwa burundu. Hariho aba magiciens de la fumée, aba ni abareba mu myotsi y'ububani bakabona imyuka irimo icamo, bakabona ubuhanuzi. Hari les magiciens de la nuit, aba ngaba ni abari iy'ijoro rije. Uko amasaha yigira imbere mu ijoro, niko bambara imbaraga nyinshi cyane. Ijoro ni iryabo, ntibajya baryama. Imbaraga zabo ziza nijoro. Aba ni abarwanyi, aba ngaba ni abatinyuka, aba ni abatagira ubwoba, ni abazi imbaraga bahawe n'Uhoraho, banazikoresha mu rwego rwo hejuru. Akaza les magiciens de la parole, aba ni aba magisie b'ijambo. Aba ngaba abaho ahanura, akubitwa afungwa, agasohoka agahanura, kugira agakubitwa agafungwa. Abenshi bakunda kugwa muri za gereza kuko nta bintu byiza bajya bahanura, niko bimeze, ntabwo bajya bahanura ibintu byiza. Habaho n'aba magicien abitwa les magiciens du vent, umuyaga urahuha akabya icyo mubwiye. Ashobora gusaba ikimenyetso umuyaga, akavuga ati niba ibyo mvuga biva ku Uwiteka umuyaga nuturuka, niba ibyo mvuga biva ku Uwiteka umuyaga nugire gutya, niba ibyo mvuga biva ku Uwiteka nihabe serwakira imeze gutyo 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 gutyo. Abona abakoresha umuyaga. Hari les magiciens de la terre, abangaba noneho bo
iyo acitse imbaraga akora ku butaka imbaraga zikamuzamukiramo uyu nguyu ashobora kubumba akantu akakaguha kakagenda kakakubera karisma abangaba bafite imbaraga terrorique bafite n'imbaraga forse statique babana imbaraga zikomeye cyane bavana mu butaka nibo ubona bakunda kwiyambarira ibirenge niyo baba mu madini usanga bakunda kwiyambarira ibirenge iyo baba mu cyaro ntibajya bambara inkweto yari mu rugo aba yambaye ibirenge bafite ukuntu bamenya nk'imitingito bakamenya ko imitingito yenda kuba bakamenya yuko imyuzure yenda kuba bakamenya yuko intambara zenda kuba abangaba ba bari kumwe cyane bari connecte na mama utubyara mu mubiri ariwe Gaia cyangwa ubu butaka baba bari connecte n'ubutaka cyane baravugana barumvikana barabana n'inshuti hariho rero nabo bita le magicien celeste abana ba magicien bijuru bo direct biva kuhoraho bibajyamo babihereza abantu abo ngabo nta no kwiga bibasaba baba bafite ubumenyi bagiye bakira bahabwa mu gihe runaka abangaba bakoresha imbaraga z'ijuru direct ziva kuhoraho zibajyamo zikabavuma zijya ku mwana uhoraho batumweho ngayo nguko rero nagira ngo mbumvishe uburyo hariho za magie zitandukanye buri wese muri mwebwe yagiye yisanga ahantu yisanga hari ikintu akunda muri ibyo ngibyo ubwo wamenye n'ubwoko bwa magie bukurimo nubwo butakoreshejwe kayo nguko rero bana buhoraho abarinde.